Okay, none nizeye ko mumeze neza cyane, ndetse mbifurije kugubwa neza cyane. Hari impamvu nyinshi cyane zatuma ukurikirana ndetse ukurikirana ibiganiro byacu, umenya ijambo ry'umunsi, ijambo ukeneye kumenya buri munsi, ndetse amagambo yagiye avugwa n'abantu bakomeye cyane ku isi batandukanye, ubuhamya bwabo, ndetse n'utundi tuntu twagufasha kuba umunyabwenge muri ubu buzima, cyane cyane muri iyi si. Hari abantu benshi cyane bansabye gukora ikiganiro ku ba star, ku byamamare muri sinema batandukanye, kumenya amateka yabo mu buryo butandukanye. Uyu munsi nabateguriye ikiganiro cyangwa se nabageranije amakuru avuga ku byamamare. Uyu ni umustar ukomeye cyane muri Hollywood, ndetse ni umukinnyi w'amafilime, ni umwactor, ni producer, ndetse yakoze ibintu byinshi cyane bitandukanye muri sinema industry, muri industry ya sinema muri Hollywood, ndetse n'andi henshi cyane hatandukanye. Turaza kubibona. Uyu mugabo yitwa Christopher John Depp. Yes, yavutse ku itariki ya 9 Kamena mu mwaka w'1963 muri Owensboro muri Kentucky, aho ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mama we yari umukozi wo mu rugo cyangwa se umukozi wo muri restaurant, bamwitaga Betty Shaw Palmer. Yes. Hanyuma ise yakaba yari umwubatsi w'amashanyarazi, civil engineer, akaba yaritwaga John Christopher Depp. Urumva none ni izina rya se. Uyu mwana yarerewe muri Florida, ifamiye ikunda kwimuka cyane. Yakuriye muri Florida, ndetse ikindi bamenya nuko uyu musore yavuye mu ishuri afite imyaka 15 y'amavuko. Yes. Mbere yuko atangira umwuga w'umuziki cyangwa se umwuga we nyine w'umuziki, kuko ni umunyamuziki, yagiye akina mu matsinda atandukanye y'abanyamwuga batoye mbere yo kwerekera muri sinema. Yakoze bwa mbere muri filime ndende mu ikinamico yo gutera ubwoba, ndaza kuza kwibabwiraho nayo. Ikindi wamenya kuri Depp, mbere yo kumenyekana cyane nk'umunyamuziki ukundwa n'urubyiruko muri filime y'uruhererekane yaciye kuri televiziyo, filime yitwa 21 Jump Street. Turaza kuza kuyibona, yasohotse mu 1987 yari filime y'uruhererekane imaze imyaka 3 isohoka. Yari filime nziza cyane, abayishaka baze kuza kuyireba. Depp yakinnye kandi muri filime yigenga hamwe n'abayobozi b'amafilime bakomeye barimo Cray Baby mu 1990, filime yitwaga What's Eating Gilbert Grape mu 1993, Benny and June mu 1993 nabwo, Didman mu 1995, Benny Blasco. Abo bose ni abastari bakomeye cyane nabo mu mafilime menshi cyane. Ntabwo ndibuze kubatindaho, ahubwo tube n'ibyinshi bitandukanye. Ikindi kandi bamenya nuko uyu yabaye umunyamuziki cyangwa se umuyobozi wa filime bwa mbere akina muri The Brave, nayo ni filime nziza cyane ifite amashusho meza cyane ndetse iri mu bwenge. Ushaka baze kuyireba. Filime yasohotse mu 1997. Depp kandi yakoranye kenshi n'umuyobozi Tim Burton, harimo filime nka Edward Scissorhands yasohotse mu 1990, Edward mu 1994, n'izindi nyinshi cyane. Baza kuza kuzibona filime zakinwe ndetse zasohowe n'uwo mugabo. Filime yakinye nyinshi cyane, yasabaye icyamamare. Depp yabaye icyamamare ku isi hose kubera uruhare rwe nka Captain Jack Sparrow muri filime y'uruhererekane Pirates of Caribbean. Muraza kuza kuyibona, yasohotse muri hagati y'umwaka 2003 ndetse no 2017. Ni filime nziza cyane, yashimwe kandi cyane kubera gukina Chocolate. Ni filime yakunzwe cyane, yasohotse mu mwaka 2000, na Finding Neverland mu mwaka 2004.
ni filime nyinshi cyane yakinnye, harimo nk'iyitwa From Hell muri 2001, Once Upon a Time in Mexico muri 2003, Secret Window muri 2004, Public Enemies mu mwaka 2009, The Tourist 2010, The Lone Ranger 2013, Into the Wood 2014, Black Mass 2015. Ni filime nyinshi cyane uyu muhanzi ndetse n'umukinnyi w'amafilime yagiye agaragaramo ndetse akora utuntu tudasanzwe. Yes, uyu mugabo ni umugabo udasanzwe cyane muri Hollywood ndetse no mu bantu bakomeye cyane muri Hollywood, ndetse bigize agatubutse turaza kubivugaho nabyo mu kanya gato cyane. Ikindi kandi amenya nuko Deep yahawe inyenyeri kuri Hollywood cyangwa se Hollywood Walk of Fame mwaka wa 1999, itoranijwe muri People's 60th Man Alive inshuro ebyiri. Iyi ni igihembo gikomeye cyane gihabwa abantu baperforminze neza muri Hollywood muri 2003 ndetse no muri 2009. Iki gihembo yaragitsindiye. Mu mwaka wa 2010 kandi Deep yatangiye gukora amafilime binyuze muri kampani ya Infinity Neher, turaza kuza kwivugaho nayo. Yashinze kandi itsinda rikomeye ry'abacuranga Hollywood Vampires hamwe na Alice Cooper na Joy Perry, nabyo turaza kubivugaho. Yes, ikindi wamenya nuko uyu muhanzi cyangwa se uyu mukinnyi w'amafilime yagiye afata ibihembo byinshi cyane uko natangiye mbivuga nkomeza. Yabashije kuhabwa igikombe cyitwa Academy Award mu ishuri wa Academy Award inshuro zirenga 3, ndetse no yafashe n'ibindi inshuro ebyiri muri BFTA Award. Amafilime yakinnyemo aho akenshi yakinnye abakinnyi badasanzwe, ari nk'umukinnyi udasanzwe, eccentric characters. Yinjije asaga miliyari 8 z'amadolari. Ibyo byonyine bimugira umwe mu byamamare bikomeye cyane muri sinema ku isi, cyane cyane muri Hollywood. Nkuko natangiye mbivuga kandi uyu John Depp ababyeyi batandukanye mu mwaka wa 1978 ubwo yari afite imyaka 15, kandi nyuma nyina yashakanye na Robert Palmer uwa Deep yigeze kuva ko ari kugerageza. Yes, kubera ko yajyaga amukorera ibitari byiza, bityo turaza kuza kubibona. Nyina wa Depp yamuhaye gitari afite imyaka 12, atangira gucuranga mu matsinda atandukanye. Yaretse kwiga Miramar High School nabivuze afite imyaka 15 mu 1979 kugira ngo abe umucuranzi w'umuziki wa rock. Yagerageje gusubira ku ishuri hashize ibyumweru 2, ariko umuyobozi w'ishuri amubwira ko atari byiza, hagati genda ucuranga. Hanyuma mu mwaka wa 1980 Depp yatangiye gucuranga mu itsinda ryitwa The Kids. Ikindi nyuma yo guperforminga neza cyangwa se yo kugira improvement muri iryo tsinda rye The Kids, baje kwimukira muri Florida. Nyuma riza no kujya muri Los Angeles kugira ngo rishake amasezerano yo gukora umuziki, maze rihinduka izina riba Six Gun Method. Uretse kuba mu itsinda, Depp yakoraga imirimo itandukanye idasanzwe nko gukora mu by'ubucuruzi bwo guhamagara abantu kuri telefone, telemarketing. Mu kubaza mu 1983 Depp yashakanye na Lori Ann Arson, umuhanzi nawe udasanzwe. Uwo Arson yari mushiki w'umwe mu bantu baririmbaga muri The Kids. Ikindi kandi ko mu mwaka wa 1984 Depp yatangiye gukorana n'itsinda Rock City Angels. Yandikanye nabo indirimbo yabo yitwa Mary, nayo ni indirimbo nziza cyane abashaka baza kuza kuyireba kuri YouTube irimo. Yagaragaje ko album yabo ya mbere The Gift and the Court
yitwa Young Man's Blue. Deep na Alison batandukanye mu mwaka w'1985. Nacyo ni ikindi wamenya. Ikindi wamenya kuri Deep nuko mu mwaka w'1980 yes, Deep ni umwe mu bantu bimukiye muri Los Angeles n'itsinda rye afite imyaka 20 gusa. Nyuma y'uko itsinda ritandukanijwe, umugore wa Deep icyo gihe na Lori Anderson yamenyekanishije nk'umukinnyi wa filime Nicolas Cage. Yari yaramumenye, yagiye kumupresenta. Nyuma yo kuba inshuti mu kantu, Cage yamugiriye inama yo gukurikirana acting, inama yo gukina filime ndetse no kuperforminga neza cyane, no kubyitaho no kubiha umwanya. Ikindi wamenya ko Deep nuko Deep nyuma yaje guhabwa amahirwe yo gukomeza gukina filime, akabona amafaranga ahagije yo kwishyura bimwe mu bihereranye n'amasomo ya muzika atigeze yiga. Ikindi wamenya nuko nyuma yo gukina Private Resort mu 1985, Deep yahawe uruhare rukomeye muri drama y'imikino yo muri filime yitwa Trashin, isohotse mu 1986. Abese akabaze kuza kureba nawe ni filime nziza cyane. Ikindi wamenya kuri Deep nuko yasubiye gukorana na Battle, akina umwanya w'ingenzi muri Eddiewood, filime y'amateka ivugwa ku wundi muyobozi w'amafilime babashije gukora nabi mu mateka. Ni byinshi cyane uyu muhanzi ni icyamamare, ni byinshi cyane wamenyaho bitandukanye cyane muri iyi industry ya cinema ndetse muri Hollywood. Yes, ni icyamamare. Mu mwaka w'2000 filime ya mbere Deep yasohotse mu myaka ya 2000 ni drama y'Abongereza n'Abafaransa yitwaga The Man Who Cried. Mu mwaka w'2000 iyobowe na Sally Potter akina nk'umushoferi w'inyamaswa za Roma ahanganye na Christine Lise. Iyi ni filime y'amateka mu mwaka w'2000. Ndetse mu mwaka w'2000 uyu mugabo agiye akina filime nyinshi cyane, nk'iyi Chocolate bavugaga, Before Night Falls mu mwaka w'2000 nabwo nibwo yasohotse, n'izindi nyinshi cyane zitandukanye. Ikindi wamenya kuri uyu mugabo w'icyamamare mu mwaka w'2007 yakinnye filime nabwo nyinshi cyane, harimo nk'iyitwa The Demon's Barber of Fleet Street mu mwaka w'2007. Yes, yakinnye filime nyinshi nk'iyitwa Swinton mu mwaka w'2007 nabwo kwezi kwa 9, ndetse n'izindi nyinshi cyane n'ibindi bikorwa bitandukanye yagiye agaragaramo. Mu mwaka w'2009 Deep yakinnye nk'umunyabyaha nyakuri John Blinga muri filime ya Michel Mann y'ibyaha byo mu myaka ya 1930 yitwaga Public Enemies. Iyi ni filime yakuze ndetse yanacuruje cyane ku rwego mpuzamahanga. Iyi filime Deep nayo yayigaragayemo. Abantu bashaka kumenya byinshi kuri Deep bareba filime nyinshi cyane yakinnye nk'izo bagiye cyane mvugaho by'umwihariko. Muri 2012 Deep yari umwe mu byamamare bikomeye ku isi, kandi yashyize ku rutonde rwa Guinness World Record nk'umukinnyi wa filime winjije amafaranga menshi ku isi, aho yari amaze kubona miliyoni 75 z'amadolari y'amanyamerika imbere y'uko atsindira ya awards. Uwo mwaka we hamwe n'abandi bakinnyi ba 21 Jump Street ni benshi, harimo uwitwa Peter Delwis ndetse na Holly Robinson, bose bari barimo. Deep kandi yakinnye kandi yatangije gukorana filime ye ya 8 hamwe na Tim Burton bayitaga Dark Shadow muri 2012, ari kumwe na Helen Bonham Carter n'abandi bakinnyi benshi cyane b'ibyamamare. Mu 2018 Deep yatangije ijwi ry'umukinnyi mukuru Sherlock Gnomes muri filime y'ishusho y'abana
Romeo and Juliet, Sherlock Holmes nubwo yagize intsinzi mu bucuruzi cyangwa se nubwo yaguzwe cyane, yagiye yakirwa nabi mu buryo bw'imikorere bw'uburyo ikiniyemo. Ni filime nyinshi cyane umuntu yagiye agaragaramo, nyinshi zitandukanye. Deep yakiriye ibihembo byinshi cyane by'ibyubahiro muri festival nyinshi cyane z'amafilime zo mu mugabane w'Uburayi, zirimo nk'iyitwa Cameli Match Festival muri Pologne, Karlovy Vary International Film Festival muri Republic of Czech, na San Sebastian International Film Festival muri Espagne, aho Deep yahawe igihembo cya Donostia Award. Ibihembo byateje impaka, aho imiryango myinshi iharanira kurwanya ihohoterwa yagiye igaragaza ko Deep atabikwiye, ariko yarabikwiye. Mu kwezi kwa Nzeri 2021, Depp yisobanuye nk'umuntu wagiye uvuzwa amahirwe n'imiryango irengera uburenganzira bw'abaturage, akaza kuza kubona nabyo impamvu yabyo yari iyi. Ese niyo mpamvu Depp yagiye arengana cyangwa se yagiye agaragazwa nk'aho ari umuntu udakwiye kubona ibyo byose. Mu kwezi kwa 15 Gashyantare mu kwezi kwa kabiri mwaka 2022, Depp yashimiwe n'umukuru w'igihugu cya Serbia Alexander Vučić ahabwa Serbian Gold Medal of Merit kubera imirimo idasanzwe mu bikorwa by'umuco n'umuhanga w'ikinamico, by'umwihariko mu ngeri y'ubuhanzi bwo mu mafilime ndetse no guteza imbere igihugu cya Serbia ku isi hose. Amafilime Minamata hamwe n'urukurikirane rw'ibishushanyo Perfumes byafatiwe muri icyo gihugu, byahesheje igihugu cya Serbia ishema ku rwego mpuzamahanga, bituma uyu Depp ahabwa igihembo na perezida w'icyo gihugu. Gicurasi 29, 2022, ubu ni ku itariki 29, Depp wari ugitegereje umwanzuro mu rubanza rw'ibirego bikomeye byo kwandagaza izina rye n'uwari umugore we Amber Heard, yatunguranye agaragara mu gitaramo cya Jeff Beck. Turakuza kubona nabyo ukuntu byagenze gute kugira ngo atandukane n'umugore we, byagenze bite. Mu mwaka wa 2024, iyi yari filime ya mbere Depp yayoboye nyuma y'imyaka irenga 25. Iyi filime ikubiyemo amasaha 72 mu buzima bw'umuhanzi w'umutaliyani Amedeo Modigliani, maze Depp ayikorana AI Pacino binyuze muri kampani ye y'Uburayi yitwa NI2 Film. Abakinnyi barimo Riccardo Scamasio, Stephen Graham, AI Pacino na Antonio Desplat, kandi ishingiye ku mikino wanditswe na Dennis. Ni ibikorwa byinshi cyane bitandukanye. Muri 2024, uyu mwaka turimo, Terry Williams yatangaje ko yahaye Depp umwanya muri filime ye iteganijwe izitwa The Carnival at the End of Days. Depp azakina ari Satani, naho Jeff Bridges akine ari Imana. Iyi filime mbarakiye kuzayireba. Iyi ni filime izagaragaramo kandi Jason Momoa na Adam Driver. Ifatwa ry'amashusho riteganijwe gutangira muri 2025 mu kwezi kwa mbere. Indi mishinga iteganijwe mu mwaka wa 2024, Depp yashinze kampani itunganya filime yitwa Infinitive Nihil. Nahoze nyivugaho mu mwanya washize. Iyi Infinitive Nihil ni kampani yashinzwe n'uyu muhanzi w'icyamamare Depp kugira ngo ishyire mu bikorwa imishinga izajya akina cyangwa akorana n'umujyanama we akorera muri iyi kampani nka CEO, naho mushiki we Christine de Broswitz akaba ari perezida w'iyo kampani. Filime ebyiri za mbere zasohotse z'iyi kampani niyitwa The Lamb Diary mu mwaka wa 2011, n'iyitwa Hugo 2011 nabwo.
hanyuma indi kampani yitwa IN.2 ifatanye cyangwa se ihujwe na Infinitive Nihil yashyizweho muri Nzeri 2021 mu itangazo rigenewe itangazamakuru. DIP yavuze ko guhera ku banyeshuri kugeza ku banyabigwi, guhera ku bahanzi batangira kugeza ku badashyirwa mu majwi bazwi, ndetse n'abahanga bamaze kumenyekana mu itangazamakuru rya none, IN.2 izubaka umwanya aho abahanzi bazaba bafite umudendezo wo guhanga no kugaragaza ibyo bihishe imbere mu buryo bwose bushoboka. Ikindi wamenya ni uko Dave yari nyir'inzu y'imyidagaduro yitwa Viper Room muri Los Angeles guhera mu mwaka wa 1993 kugeza mu mwaka wa 2003, kandi yari nyir'igice cy'uburenganzira mu kabari n'ahantu ho kurira bise Manley, aho ni mu Bufaransa i Paris. Ni byinshi cyane wamenya kuri Dip, wamenya kandi nuko mbere yuko ajya mu mwuga wo gukina amafilm yari umukinnyi wa gitari cyangwa se acuranga gitari, kandi mbere yabwo yakoranye indirimbo n'abahanzi nka Oasis, Shane McGowan, Iggy Pop, Vanessa Paradis n'abandi benshi cyane batandukanye b'ibyamamare. Yanataramiye hamwe na Manson mu bihembo bya Revolver Golden Gods Award mu mwaka wa 2012. Dip yacuranze gitari mu ndirimbo zo mu mashusho y'amafilime nka Chocolate na Once Upon a Time in Mexico, kandi yagaragaye mu mashusho y'indirimbo za Tom Petty and Heartbreakers. Muri mu mwaka wa 1990 yanabarizwaga mu itsinda rya muzika ryitwa P, yarimo umuririmbyi wa Bato. 2014 kandi icyo wamenya kuri uyu muhanzi, yifatanyije n'uwitwa Aerosmith mu rubyiniro mu mujyi wa Mansfield. Muri 2015 kandi Dip yashinze itsinda ry'abahanzi rikomeye rya Hollywood Vampires twabonye hamwe na Alice Cooper na Joy Perry. Itsinda ryanarimo Bruce Wicton, inshuti ye yo mu myaka ya 1980 ubwo bakinanaga mu itsinda rya The Kids, aho twaribonye amateka yaryo. Hanyuma ku 2020 Dip yasohoye cover y'indirimbo ya John Lennon yitwa Isolation hamwe n'umucuranzi w'igitari Jack Beck, kandi batangaje ko bazasohora indirimbo hamwe mu minsi iri imbere. Ikindi wamenya kuri uyu mugabo cyamamare, mu kwezi kwa Nyakanga 2022 ibihangano bya Dip byarangiye mu gihe cy'umunsi umwe ko byagaragaye mu nzu y'ubuhanzi Castle Fine Art ni muri London, Bwongereza, mu gace kitwa Covent Garden. Ikindi gitangaje wamenya kuri uyu mugabo rero, ni uko ari mu bantu batatse abagore benshi cyane batandukanye. Kandi nyamara turaza kwivugaho mu kanya ubuzima bwite bw'uyu mugabo. Dip afite umutungo muri West Hollywood kandi atuye i Londres. Mu kwa kabiri kwa 2023 ntabwo yari amaze kugira umutungo muri Londres. Iyo yajyaga kenshi cyane yararaga mu mahoteli cyangwa se mu nshuti ze. Twabonye ko uyu yari afite umugore batandukanye mu 1978, Lori Ann Artson, guhera mu 1983 kugeza mu 1985. Mu mpera z'1980 yari yarabanye n'abakinnyi ba filime Jennifer Grey and Sharon Fenn. Mu 1990 yateye ikirenge mu cya Winona Ryder, umukinnyi wa filime bakinanye filime Edward Scissorhands. Ari bamaze gukundana umwaka wabanje ubwo yari afite imyaka 17 nawe afite imyaka 26.
bakatanye umubano hagati mu 1993. Depp nyuma yaho yahinduye tatuwaje yari yanditseho ngo win on forever ku kuboko kw'iburyo, ikaba ayita win on forever. Hagati ya 1994 yari mu mpano n'icyamamare cy'umwuga w'imideli kwa Kate Moss. Nyuma yo gutandukana na Moss, Depp yatangiye gukundana n'umukinnyi w'amafilime n'umuririmbyi w'Ubufaransa Vanessa Paradis. Bahuriye muri filime The Noise Giti muri mu Bufaransa 1998. Bafite abana babiri, umukobwa witwaga Lily Rose. Mary Depp wavutse mu 1993 n'umuhungu Jack wavutse muri 2002. Depp yavuze ko kugira abana byamuhaye ibikorwa nyabyo, ahantu heza ho gutangirira mu buzima, mu kazi, mu bintu byose. Bimwe mu bantu bafite amateka cyane mu rukundo ko yashatse abagore benshi cyane. Igihe wamenya nuko nyuma yo gusoza umubano we na Vanessa Paradis, Depp yatangiye gukundana n'undi mukinnyi w'amafilime Amber Heard, ndetse banakinanye muri The Lamb Diary muri 2011. Depp na Heard bashyingiranywe mu birori by'ubukwe bwa Dipoli itariki ya 3 Gashyantare 2015. Ikindi wamenya nuko Heard yasabye gatanya muri 2016 itariki 23 Gicurasi anahabwa itegeko ry'agateganyo cyo kutamwiyegurira. Yes, ikindi wamenya nuko Depp yihakanye ibi bitemewe. Mu kwezi kwa 8 2016 habayeho guhuza ibitekerezo, kandi gatanya yaremejwe mu kwezi kwa mbere 2017. Yes, so ni amateka akomeye cyane y'umuhanzi ndetse n'ibyamamare. Ikindi wamenyaho nuko uyu mugabo yagiye aregwa ibyaha byinshi cyane bitandukanye byo guhohotera, harimo mu ngiki cy'umwaka wa 2018 Depp yarezwe ku byaha by'uko yishinze mu murimo wo kuniga umukozi w'itsinda mu gihe yari yanyweye inzoga. Yes, ikindi wamenya nuko uyu muhanzi kandi ibyo birangiye mu kwezi mu kwakira kwa 2016 nabwo yarezwe ikindi cyaha, nabwo cyo kuniga umuntu. Alright, so mwakoze cyane ku bantu bashaka kurushaho gusobanukirwa byinshi ku basitari batandukanye, ku bakinnyi ba filime batandukanye. Reka duhurire kuri channel, kora subscribe, kora like, comment, ubundi tujye tubana buri munsi ntugasigare. Ciao. Muri comments andika hasi umbwire umukinnyi wa filime w'icyamamare wifuza ko ubutaha twazaganiraho, hanyuma ntukabure.